Ndaje ndaje. Jya bwira ngo ni mwiza. Ni na mwiza byo. Eh. Anaberewe pe. Mpamagare numve. Wibuke kurikodinga. Alo? Alo? Umeze ute? Umeze ute? Ndi umukundwa. Ni byiza. Eh, meze neza. Turaburanye ko udaheruka kumvugisha. Ibyo twavuganye narabyumvise noneho twahuye. Eh, nabi. Eh. Sawa. Nane ndahunze. Sha. Abari na Garasiyane, abantu b'inshuti zanjye baka amafaranga bayanyime koko. Nane ndaho ndagiye pe, iyi nzu bayifatire ntari ahangaha rwose. Eh, Nkubito nkubita yitwariye ubuntu, nta nubwo nigwa nyikinga. Mwana we, ahubwo se ubu ntiduhura. Ndagiye, ngiye mu Bugande, ngiye Uganda pe, ngiye Uganda n'amaguru ntanatanga. Hanze mpamagara umumotari ahubwo angeze i Kigali. Si nta na telefone nzanyara. Telefone se. Bro, ugiye ariko niba utakigwambaye. Ugiye. Umva we, umva, reko, umva. Baraje se? Ni bande se mufitanye gahunda? Baraje. Ni bande? Ntabwo uzi ko uno munsi se baraza kutwara ino nzu. Bro, tuza. Ubasize tuza haruguru se? ibyangombwa nabizanye. Ubasize haruguru se? Tuza ibyangombwa nabizanye rero ngiye. Nta bibazo birimo. Oya. Inzu ntabwo bakiyijyanye. Ntabwo bakijyana. Reka nze ndebe. Reka nze ndebe byaba. Shose ko ari byo. Eh, Minani. Dore na rwa rupapuro rw'amasezerano ndabona uruzanye. Dore nabwo nguru. Ah, yewe data we. Ubu naringiye mu Bugande nari impunzi. Uri kumva? None se ubu nta zindi nkurikizi? Ntazo rwose. Urankoreye. Ah, mushiki wanjye amafaranga se uyakuye? Dore nyakubahwa. Urakoze cyane. Uri kumva? Urakoze pe. Tugende, tugende. Ahubwo tudore twibagiwe n'ibi ngibi. Ndabizi. Adatwa ntwaza, ndarwaza. Ah, wenda naryama nkasinzira. Ibyangombwa we. Mwah. Aho bivuye hose njye icyo ntisindeba. Nkubito we, nkubito ndagukiza, nkubito ndagukiza. Urasiga. Ese haba Komere cyane Rasiya. Naje kuri iyi sambu yanjye amahoro amahoro. Kugira ngo sinkubonye nagushaka. Duherukana cya gihe uriya muvandimwe aduhamagara. Uno muturanyi wacu. Kuri n'amabase. Mvuye gukora amasuku muri za nzu. Za nzu zawe ziri hano hepfo. Dore zabuze abapangayi, zabuze abantu bazibamo. N'imwe yo ku muhanda bajyaga bacururizamo hariya. Reka mujya gukora imishinga mukayizana mu cyaro. Kandi ufite amafaranga nuko uba wanze kujya kugura ahantu. Amafaranga ya hehe wa muvandimwe wagiye. Ariko Dore kariya kabanza kanjye hariya. Hariya ruguru nyine wari umbwiye ngo hano ruguru y'uriya muhanda. Buriya nako nari narateguye gahunda yo kukagurisha. Ugurisha se? Cyane pe. Ariko haba hari ko nzi ko ufite amafaranga. Reka nkubwire, reka twe kuvuga menshi, reka nkubwire icyo nagushakiraga. Urabona tumaze igihe dufite ibibazo bimwe na bimwe n'uyu murima wawe, kandi naho numvise ko ngo uyu wanjye se napfaga nguyu se ngo ntiwawugurishije n'uyu winani jewe ko yanyeretse, ahubwo dore ibyo bibazo byose turi bubivugire mu nama. Hari inama yateguwe y'umudugudu yo gukemura ibibazo, ni nayo mpamvu nagushakaga. Buriya mvuye hariya hepfo nje kukureba. Nari mfite gahunda nyinshi nari ngiyemo, ariko kubera iki kibazo umbwiye ngo ino sambu yanjye ifitanye, ariko Minani nzamugire ntikwiye. Hamwe n'icyo kibazo rero n'ibindi byose nyine turi buvugeho. Njyewe ngurisha isambu yanjye na Minani, kandi ibimenyetso bihari bigaragara ko isambu wayigurishije. Ibimenyetso birahari bigushinja. Ahubwo dore ngo buri gihe ngo uhora umubwira ngo guhinga. Ubushize twapfuye hano, dore hano muri izi metero mubwira ngo yarandengeye, none bigeze ku rwego rwo kuvuga ngo ariko nta kibazo, ubwo turabivugira mu nama. Inama nisanga ahubwo hari n'umushyitsi mukuru uri buze. Hari umushyitsi mukuru uri buze aje kutubwira ko hano bagiye kuhubaka amazu y'umudugudu w'icyitegererezo. Ahubwo abantu bari hano bose bagiye kubagurira, abantu bagiye kugira babone amafaranga. None dore ahawe rero wahariye kare nibyo. Ariko haba ntabwo uzi. Kariya kantu si nka urashaka kumbwira ko jewe natinyuka gufata isambu naguze yanjye nkayikuraho. Ntacyo. Inteko ubwo cyakora ibyo bimenyetso ndaje ndebe iraca urubanza abantu nakubajije ngo inama ni inama iri saa 8. Saa 8? Inama iri saa 8. Icyayanzu icyo ya hamwe bimwe twarimo cyagiye cyarakemutse. Ngo Nkubito na Minani bariyumvikanye. Ngo barabikemuye. Amafaranga naherukaga tuguza amafaranga se waje kuyamuha cyageze wambwiraga ngo wowe uzagira abikwandikeho. Nagiye kumva numva ngo barabikemuye, sinzi nyine abagabo baba bafite uko bakemura ibibazo. Ariko rero bagende mfata agafanta hano hepfo. Ugiye gufata agafanta? Ni agafanta ngiye kunywa nkahita ngaruka. Dore inama irabura amasaha 2, uramenye ufata agafanta ntuze kuza wagize tutaza. Ngira se ngira iki muvandimwe ugira ngo ndacyagira, reka byarananiye ntacyo. Sawa bikemure, turabonana nimugoroba. Sawa sawa. Ubona abantu bagomba kuza mu nama. Ese Minani we ko haraririya? Komera cyane. Komera. Amakuru se? Amakuru ni meza. Uraho ni amahoro? Aha ndaho ndakomeye. Yewe wazindutse. Inama burya urumvira pe. Cyane inama y'umudugudu, uzi ko ntaheruka gukora inama. Reka ariko buriya ni byiza ajya witabira inama Minani. Iyo udakoze inama ntabwo umenya amakuru agezweho. Witabira inama nuko rero umeze ute? Ndaho umeze neza, ubu ibyishimo ni byinshi mu mutima wanjye. Cyangwa warakibonye? Narakibonye, buriya kuba ikibazo twari dufitanye cyarakemutse. Yewe Minani we, uziko iri joro aribwo naryamye nkasinzira. Buriya nanjye nararyamaga nkumva sinzi ukuntu umeze, nakwibaza ukuntu twabanye, nakwibaza n'ukuntu ngiye kugutwara inzu bikanyobera. Ariko Mina kankubwire, ubu kuba utuje ibintu ibi bibiri uragira uti ibi sha Mina, kuba ubu ngubu utuje ni uko twabanye. Ikindi sha Mina, ni kwa kundi nyine umuntu umukire akenera umwijima bakagarika imfizi pe, akagarika imfizi ari umwijima. Naho ubundi iyo ntaza kuba narihaye gahunda yari kuba irangiye. Yari rwangendanye. Reka yari rwangendanye. Ariko wenda ntuzongere Ahubwo gukora. rero reka nkubwire deal mu buryo bwo kuguhemba, uri kumva? Buriya reka Kagira wangiriye inkuru neza, rero, buriya kagira wangiriye inkuru. neza, sibyo? Yego. Urabizi uri umukire, kandi umukire kw'iki gihe ni uko uba ufite amafaranga, n'ubundi ni amafaranga ajya mu yandi, siko? Yego, ndabyumva. Do susira ko hano hagiye kuba inama, utagira ngo hari n'ikindi kintu bagiye kutubwira. Do Wowe wabimenye se ibigiye kuvugirwa hano? Aha hantu hose ubona, aha ngaha hose, iki Aha gice hano- muri iyi sambu yanjye, muri iyi ngiyi ya Garasiyane, Kwa Garasiyane hariya hirya kwa Samu, kwa nanjye ngo kwa Samu, kwa Manzi, Kwa Manzi. No kwa Habarira ruguru hose. Hariya hose. No muri ariya masambu ya bariya abantu batuye ino hantu. Bariya bose, bariya bari hano hano. hose banki y'isi igiye kuza tugurire ibimure, uri kumva? Ngo banki y'isi? Hano hagiye kubakwa ngo umudugudu w'icyitegererezo. Ubwo se biragenda Ahubwo gute kugira ngo rero nanjye banki reka y'isi nyine ngurire? Uri kumva? Byagenda gute kugira ngo nanjye Buriya banki butaka y'isi bwose dore ngurire? kuva hariya kugera ukagera hariya, wumvise? Yego. Ni ubw'Amanzi. Manzi. Reka rero nkwereke deal tugiye gukora. Cya gihe Manzi suzi ko ari we wacishijeho ya mafaranga cya gihe waguze. Ndabizi, amafaranga naguhaye nayanyujije kuri Uhite utanga ikirego ko wamuguriye ubutaka. Ko namuguriye ubutaka. Aravuga se ko yamuhaye, uriya mukene aravuga ko wayamucishijeho hejuru y'iki. Araba ari iyo deal. Noneho ndagushyigikira muri icyo kirego, uri kumva? Nanjye unshyigikire mu kirego mfitanye na Garasiyane hano kuri ubu butaka. Nawe na Garasiyane mufitanye ikibazo? Dufitanye ikibazo. Ni uko nguko deal imeze. Ariko Ubundi noneho ubundi ariko Mina, noneho, uri kumva? Ubundi ibi bibazo kumenya byagucishije ubwenge, ko waciye ubwenge. Ni ishuri. Uzi ko ibibazo ari ishuri Ubundi koko. buriya ibibazo ishuri. Ubundi noneho ayo mafaranga yose ya banki y'isi, uri kumva? Oya. Bazayampa. Ubwo njye nabyumvishije. Aya Garasiyane nayo nyatware, aya Samu Nabyumvishije. Ubwo igisigaye ni uguteramo ibiti by'imbuto n'iki, ubundi Nabyumvishije. bakatubarira. Yewe, Manzi ndamuzinura, ndamuzepura, hanyuma nimba ari umuhanga agaragaze ikintu twaguze. Cyane rwose. Ampa miliyoni twaraguze, ntiyampa, ntashaka kumpa ibyo twaguze. Aha noneho arambwira iyi mpamvu yatumye muha miliyoni. Ceceka, ndabona Garasiyane bari kuza. Naho ubundi inama, reka turindire inama turebe. Naho ubundi gahunda yo niyo ngiyo. Ariko ndabona mwaharaye, muraho neza? Muraho neza mu ka Garasiya? Yego. Garasiya. Muraho. Uraho, uraho di. Murakomeye? Ni meza. Ndabona twagereye rimwe, ariko wagira ngo Garasiya mumeze neza. Aryo ni wa mushiki wawe? Ndabona mwaharaye. Naho neza. Na Mukaminani di. Ese wabonye icyicaro ari aho ngaho? Inama y'abaturage, muraho neza, mama Shema? Muraho neza. Nanjye ni Iminsi Inama myinshi ni y'abaturage se kaba ari ukwisanzura? Mbega agasozi kari hano hepfo! Kari katwishe pe. Ubu ikine ni ukurindira Abuzeho umudugudu. gatoya, abuzeho gatoya, mukererewe amasaha wagira ngo mwari muri Nkerera iminota mikeya pe, ariko se simbona namwe muhaturiye aho bakererewe, abiwawe ntibaje none aha? Oya, yari yaje gufata intuze. Gusa numvisha akamoto gahinda mudugudu, nawe aciye gutya, ashobore kuba ari nk'utuntu agiye gufata, araje. Abashyitsi se bavuze bari buze bageze? Nabo nyine ubwo bari mu nzira. Bariya mudugudu niwe ubuze ufite amakuru guhita yo ku karere, bayatwika. yaba no ku murenge. Ariko ibi dukoze nibyo byiza, aho kugira ngo abayobozi bahagutange. Oya, n'ubundi. Oya, ntabwo ari indangagaciro nziza gukererwa. Ubundi buri indangagaciro z'Abanyarwanda. Ahubwo siyo nahura na mudugudu ugira ngo nari kuzamenya ko ino nama ihari. Reka reka, naje kuri iyi sambu yanjye nje kureba nyine niba za nsina baraziteye, na n'ubu naje nsanga wapi, Ariko ntibarazitera. rero umunyamakuru w'umudugudu yabivuze. Yari yabitangaje. Garasiyane nawe ese Garasiya? Yabitangaje. Ariko saa 11 buri mu kahe Ariko kazi mwagakwiye gatuma no gukoresha itangazo uburyo ry'umudugudu? muba no ku rubuga rw'umudugudu wacu. Umudugudu wacu wa Muyinza ufite n'urubuga rwa WhatsApp, hahacaho ibintu. Ese madamu ko ari ubu uri ino uko Ntabwo atambwira? nabimenye pe. Amakuru ni uba ugomba kuyaha. Urubuga rurahari. Rurahari Oya, rwose. ntabwo turaza kudushyiramo, uraza kudushyiramo. Ko duhari. Umudugudu naza, kuko ni wa admin, turamubwira Azanshyireho pe, azanshyireho. Ariko ibihuha biri gutambuka ngo tujye kubabashyira. Aya makuru Biri kuvuga rwose ko aho hose Mama Shema. hose bagiye. Yewe, ngiye gukira nkiri mu Neza. Ukomere mudugu. Mudugudu wacu yahageze di. Murayihanganira, mukomere. Nayikuye bwana Mukomere cyane. mudugudu rwose nayikuye. Minani, komera cyane. Oya, ngomba Namwe se mwari muri aho ngaho? Yego. Sinabaherukaga. Yego. Naherukaga Ndahari. na Ndahari. Minani. Ndahari wese. Noneho nanjye muyobozi, nanjye nayitabiriye muyobozi, ntugire ngo rwose ntari kuntu wari kuba wabimbwiye ngo birenge. Njye nabonye ashoboye nta Ariko ubu ngubu Neza neza. ngiye kwikosora pe. Twakora inama abaturage bakitabira gutya. Muranyihanganira rero, dore naje nkererewe. Minani wa gatatu iyo minani Uretse nzasarura ahinga amatoni runo ureba. rutoki muri iki kinyejana, ubu turacyari guhinga Ubundi kimwe. rero reka mwagize ibiganiro byiza, reka natwe dutangire inama. Muri uyu mudugudu wacu tumaze igihe dufite ibibazo bimwe na bimwe kandi bikeneye inteko y'abaturage. Niyo mpamvu rero muri iyi nama hari ibibazo tugiye kwigaho bimwe na bimwe, ariyo mpamvu natumije inama rusange y'umudugudu. Ariko hakaba hari n'amakuru meza ndi bubagezeho inama irangiye, tumaze no gufata umwanzuro kuri bimwe mu ibi bibazo. Niyo mpamvu rero nagira ngo tubanze duhereze Minani umwanya atugezeho ikibazo afite, hanyuma nibiba ngombwa tumuhe inama n'ibitekerezo. Niba ari n'ibibazo dukemura, tubikemurire hano mu mudugudu. Aho rero umwanya ni uwa Minani, turawumuhaye. Murakoze muyobozi w'umudugudu kumpa ijambo. Garasiyane, aha hantu buno butaka twahoze tubupfa, noneho rero ubwo ngubwo birangiye araza arambwira ngo Ni mutuze ariko twumvikane. Birangira ambwiye ati nahuye n'ikibazo, ati aho kugira ngo hano hantu tuzagume hari mu makimbirane tuhapfa, n'ubundi hegereye n'ahawe, ati reka wampaye amafaranga turumvikana. Ubwo muha amafaranga miliyoni. Ubwo rero amafaranga miliyoni nayamuhaye gute? Namuhaye 800,000 mu ntoki, ubundi andi 200,000. Ariko umuntu avuge ibintu bita ubu Garasiyani ibintu arimo avuga. Muyobozi, reka mvuge. Garasiyani, tuza Garasiyani. Nacecetse, nacecetse, okay, nasoze nyine, nasoze. Kuko ibyo bintu natwe hari uko tubizi rero. Ibyo bintu natwe hari ukuntu Rero tubizi. ni ukuvuga ngo Reka tubanze twumve. namuhaye 800,000 mu ntoki ansanze hano mu rugo, ubundi ndangije muha ibindi 200,000 kuri telefone na message, ukaba miliyoni. Dore na message ndayifite. 200, mpa 200. Mudugudu nk'uko mubizi narayiboherereje, mwayibonye, n'ubu ngubu ndayifite aha ngaha. Ariko mina wagiye ureka magana. Ubu rero ikibazo cyanjye akaba ari icyo. Reka nawe uraza kugira umwanya wo kwisobanura. Okay, nta kibazo. Ikibazo cyanjye akaba ari icyo ngicyo. Niyo mpamvu dufite Okay, ubuyobozi. nabivuge. Ibyo rero byose ayo 800 mu ntoki hari ababireba. Ubwo rero maze iminsi mbona ahikatisha avuga ngo ashaka kuhatera insina kandi twarahaguze. Ikibazo cyanjye cyari icyo ngicyo, murakoze. Twarahaguze. Reka rero Muyobozi, ubwo munyemere mvuge. Minani atugejejeho ikirego. Munyemere, oya. Reka Munyemerere. Reka tubanze duhe uregwa ijambo. Reka tubanze dusabe Aho navuga. Garasiyane Garasiyane. avuge. Umva, bayobozi, nari kuvuga nicaye, oya. Ibintu biri aha ndabona. Reka Oya, tugusabe reka uvuge. reka oya, reka munyemerere. Ibintu biri aha ngaha birakomeye. Oya. Utubwire Kankuremo utubwire ikoti. ibyo Minani akurega niba Jewe reka nkubwire. iyi sambu muratubwira niba mwarayiguze. Niyo mpamvu nashaka Ntabwo ko nari nzi ko inama kumva. ibera n'inama ibera Ntabwo nari nzi ko aho ikibazo cyabereye. ntabwo nari nzi ko Minani uyu nguyu ari umutekamutwe. Ntabwo nari nzi ko ari umutekamutwe. Jewe reka mbabwize ukuri. Oya, mureke muceceke nyine nanjye munyumve. Oya, mureke munyumve mama Shema. Muceceke, we muretse. Nanjye namuhaye umwanya, reka nanjye. Umugabo yanabikora amafuti y'umugabo Amafaranga y'amafaranga Amafuti ayo y'umugabo se si mafaranga bwo buryo. 1000. Amafuti y'umugabo se si bwo buryo. Tuza, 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 tubanze twumve. Mwabanze mukanyumva nyine. Ndagusohora muri iyi nama. Tanga umwanya. Oya. Tanga umwanya twumvikane. Umugabo wawe niwe ugiye kwisobanura. Nakubwira Wowe, 200 uyo ayo mafaranga niba wibagije uzi impamvu ibyayo, yayo. Niba atakubwira amabanga, None utangiye umwanya. kuyatera abigira miliyoni. ibanga. Turabaha umwanya. Turabaha Yakire, umwanya. Ubu size isaha. Reka tubanze tumuhe umwanya yisobanure. Reka nakumva aravuga ngo bafite bayafite amakuru. Yararutse urugo rwa babiri. Muyobozi, reka mbivugishe ukuri. Reka mbivugishe ukuri. Inama tuyisubike. Oya, reka mbivugishe ukuri. Reka tubitorere Oya, tuyisubike. Oya, ntabwo inama wayisubika Niba muyobozi. mudashaka ko twumvikana, reka inama tuyisubike. Umva muyobozi, Ariko ari mumureke, mumureke njyewe mu cyubahiro cyawe. Oya nawe Mugomba witukana reka aho ngaho. nyemerera mvuge mu Tuguhaye cyubahiro umwanya cyawe. isobanure Abameri uburyo b'iyi minsi baba batukana he. Yewe uyu Minani twabanje kugirana ikibazo, ndabyemera, twagiranye ikibazo cy'isambu yanjye, mubwira ko yandengereye. Yego. Umunsi naje nije kureba ko abakozi baje bateyemo insina, nazamutse hano nje mbona umukobwa aramanutse hano, mpuye n'umugore hano hepfo ambwira ngo umugore ambwiye ngo Minani ararwaye. Yego. Ngiye kubona mbona umukobwa yinjiyemo hano, ndazamuka nibwo nabafashe mbafashe. Bafata bagira Wabafashe riba, wabafashe habura umuzamu. Wabafashe gute? Ibyo bintu Wabafashe ntabwo Ntabwo nzi. rugendwa. Uragira uti warabafashe. Wabafashe bagira bate? Kubona umuntu yinjira mu rugo ni ikibazo. Aca inyuma umugore wiwe. Rero ushatse kuvuga ko miliyoni bayiguhereye ko bafashe. Uretse wumve, oya, Baguhaye miliyoni kuko bafashe. muntege amatwi, muntege amatwi, muntege amatwi. Reka tubanze twumve. Umva muyobozi, umva muyobozi, oya munyumve. Atari amatwi. Jewe rero. Aragutega ibirenge kuko amatwi Oya, oya, twumvikane. Jewe wenda niba ari iryo kosa munshinjije ndaryumva, ariko jewe Minani namaze kumusangana n'umukobwa arambwira ati rero kugira ngo ungirire ibanga, kuko yabanje kumpa 50, ndamubwira ati ntabwo mbyemeye, urampa 200, ariko kubera umujinya umuntu w'umugabo ibyo bintu byari bikwiriye ko oya, kubera umujinya, kubera umujinya, kubera umujinya, oya. Wowe uri umurinzi w'uru rugo. Ariko madamu wagabanyije. Ntabwo ufite ibyo upangana mama shana nkaba ntabizi. Manjezi nta Oya. zitarimo. Oya, oya, twumvikane. None ni gute 200,000 abihinduye miliyoni ko wayampaye kugira ngo nkunde nkugirire ibanga? Ese 200 urayemera ko wayafashe? 200 yahise ayampa. Yari ubanza akize. Nuko rero. Yari arimo ambwira ngo mubikire ibanga, nimara kumubikira ibanga ngo n'ikibazo cy'isambu yacu ngo kizahita gikemuka. Bitamuhamagara. Reka mbasabe umwanya gatoya twumvikane. Ko mperuka n'ubundi ko mwari mwumvikanye nk'abantu b'abagabo. Icara gatoya. Ko mwari mwumvikanye nk'abantu b'abagabo. Nkaba mfite amakuru y'uko uyu nguyu Mama Shema amaze igihe atahaba. None byagenze gute kugira ngo we kumubikira ibanga kandi mwari mwabyumvikanyeho? Niba atari ubwo butaka mu by'ukuri mwagura, ibyo bintu ntabwo ari ibinyoma uri guhinga. Okay, basi se niba mbeshyira iryo banga ayo 200, buno butaka bwanjye bwagura 200, ayo 800 hari ibindi 800,000 yambere yihese nyine nawe yewe igihamya. Yewe afite Kandi umuntu ahaguruka. None se umubare mu ijambo. Mu ijambo. Inama ngenda abona ibiri burangira mu bisabye abantu. Wicare twubahe umuyobozi. Twubahe umuyobozi. Ari abantu ntihapfa abandi. Reka mbasabe ituze muri iyi nama. Natuje. Mbasabe ituze muri iyi nama. Reka tubanze duhereze Nkubito ijambo muri iyi nama, atubwire iki kibazo ukuntu acyumva. Murakoze cyane. Yewe rwose nyakubahwa mudugudu wacu ari Minani ntacyo dupfa n'inshuti yanjye, na Garasiyani ntacyo dupfa. Nimunyumvira. None se uravuga ko ntacyo dupfa kandi ushyigikira ko ibihamya bihari hejuru y'amafaranga? Yewe ikintu nzi cyo nuko nzi mpagazeho n'ibimenyetso ndabitanga, ndabizi naho byabereye, ndahazi igihe. Yewe icyo nzi cyo nuko Minani na Garasiyani baguze isambu kuri miliyoni. Urabizi neza. Ariko nimba ubyibuka neza nawe ukareka uwo muco wawe ubutiriganye. Ariko ubyibuke neza ko muri miliyoni mwari mwarumvikanye, aho mwumvikaniye sinari mpari, ariko 800,000, 800,000 wabaye inyangamugayo, 800,000, 800,000 Garasiyani, dore 800,000 yarabiguhaye. Ikibazo kibaye 200. Muvugana ko yongera kuri 200 yari yaraguhaye, yaguhaye kuri telefone aguha 800. Yewe ubwanjye nijye wayabaze ndayakubwira. Pe koko mu mudugudu umwe mu mudugudu buriya icyo abaturage tugomba kumarirana ni ugukemurirana ibibazo. Ubu mwaricaye Urumva ko rero Garasi Yewe ibyo nibyo nzi. ufite Yewe ibyo n'abantu nibyo nzi. benshi bagushima. Yewe amagambo yanjye nayo. Urumva Ntabwo urubanza rurangiriye hano. Umva jye byabaye ngombwa. Mumbabare kuba mbasuzugura. Mwavuganye ko Urubanza 200 ntirurangiriye hano. Wowe ubwawe wiyemere ko 200 Okay. wayafashe Turabyemera. kuri telefone ndabizi. 200 ndayemera, uburyo nayabonyemo no mu rukiko no mu nkiko habaho ibimenyetso. Nzabye. Mbere yuko mpa abandi bantu ijambo reka nanjye mbanze. Nkurikije ibimenyetso bifatika impande zombi zimaze gutanga, Garasiyani uratsinda. Telefone message ntakirwa. Ntsindwa gute? Ko 200, ko 200 uratsindwa. Mudugu ibyo Isambu igura 200. Nibanga Aya mafaranga ntayo nabonye. Niba nawe Uburyo mwabwira niba ngo abantu baranaguhaye bagenda n'ayo simbizi, mafaranga ariko ntayo ubuyobozi ntabwo nabonye. burangire hano. Aho yirirwa ajya kuzerera muri izo ndaya se niba ari we yayajyanye. Ibyo byo kumbwira ngo umurima wanjye wagenda. Mama Shema oya. Tuza mama Shema umvikane. Ako se Garasiya wowe wabaye ari wowe urumva miliyoni y'umuntu yagenda gutya. Nakugiriye nabi kukwereka ko umugabo wawe uguca inyuma. Waramubeshyeraga uwo mukobwa. Ese ubundi wowe wari ubundi wajyaga kwiga mu nzego z'abandi ubundi bigushishikajeho. Icyo turanzura twebwe nk'abayobozi b'umudugudu. Nta kibazo. Ntabwo urubanza rurangirira aha ngaha. Urubanza mwaburanira mu mudugudu, Garasiyane atsinzwe, hanyuma Minani akaba ahawe isambu. Isambu y'imuguzanyo Yaraje icyo ashinzwe amenya ni ukwirirwa ahuguza amasambu. Minani we na Ahubwo reka turebe niba hano nta wundi muntu waba ufite ikibazo. Niba nta wundi muntu waba ufite ikibazo hano, ndumva hari twasoza inama. Nta muntu ufite ikibazo. Reka twumve na Nkubito. Nabonye uyu munsi ahari ashobora kuba yanazindutse. Murakoze cyane nyakubahwa muyobozi w'umudugudu wacu. Ariko ibintu birakomeye mu mudugudu wacu kuko ukurikije ikibazo kibanje giciye hano kiduciye imbere. Harajemo ibisambo hari ikindi kuva Minani yaje muri aka kiduciye imbere. Ukaba ubona ukuntu ukaba ubona kiriya kibazo cya Garasiyani uko kimeze. Umudugudu wacu nimba uri buze kudusabira abantu bazi iby'itorero bakaza umudugudu wacu bakawuha ingando, tugahugurwa tukongera kwibukiranya indangagaciro z'umunyarwanda wa nyawe. Jye simbizi mwagira uti kubera iki wifuje ibyo bintu. Reba ukuntu Garasiyani ikibazo yagiranye na Minani, Garasiyani akaba ashaka kumunyanganya miliyoni. Ye rero ubu nanjye ikibazo mfite kijya kumera gutyo, kijya kumera uko. Yewe dore uko ikibazo cyanjye giteye, uko ikibazo giteye. Ariko mada kubera icyo utangiye gukora ko twatanze ijambo ubuyobozi yewe nagira ngo mbabwire, nagira ngo mbabwire uko ikibazo giteye. Yewe Samba Manzi se kandi nawe Manzi niwe dufitanye ikibazo muri uyu mudugudu. Murakina n'umuriro. Dufitanye ikibazo ki? Manzi uyu nguyu marakina n'umuriro muyobozi dore. Manzi yaraje agezaho ikibazo. Ari bure nkuranguraho. Arambwira ati yewe mfite ikibazo ndashaka amafaranga. Ese amafaranga bwoko ki yangana gute? Manzi aranga ati mfite ikibazo cya miliyoni. Naga kwa miliyoni. Nawe miliyoni. Iburi igura senkisi. Arambwira ati mfite ikibazo cya miliyoni. Ariko Minani miliyoni. Ndamubwira nti urahamagara nti miliyoni se ndayiguha umpaye iki? Arambwira itonde. Ntabwo ari ukuguca mu ijambo. Reka ngusabe nawe icyo gutuza. Itonde. Uyu nguyu Manzi muri uyu mudugudu turamuzi. Ni umwana wibera aho ngaho ntagire epfo na ruguru. Wansobanurira gute ukuntu yakugujije miliyoni? Ntago Manzi yagujije miliyoni. Mukurikire mubyumve neza. Akimara kungezaho ikibazo nanjye naramubwiye nti shaka imwe mu mitungo so yagusigiye tuyigure nguhe miliyoni. Kuko Kugira amafaranga yanjye ntabwo napfa kuyafata unahereza umuntu gutyo gusa. Ese ubwo ari wowe watanga miliyoni gutyo gusa? Gutyo gusa. Asetsa. Manzi arangije ampa iriya sambu iri hariya hirya. Ntareka gasage. Muyo muze kubikurikirana Kuva ubwo Manzi yaragiye, kuva ubwo Manzi yaragiye yikemurira ibibazo. Ndangije ndamusaba ko tugewe tujya ku murenge. Isambu zegeranye zifite ibibazo. Ndamusaba ko tujya ku murenge. Ibibazo none ko ibibazo bitangiye kuvuka aho Mutone nangize. Abagabo babiri begeranye. Ariko ibyo bya banki mondiyare, ibyo bya banki mondiyare bihuriye he? Niba ari banki mondiyare, mandiyare, niba ari mandiyare, niba ari ikigenge, ngibyo ndabizi. Ibindi turabijyaho nyuma. Kugeza ubu ngubu ndamusaba ko twajya ku murenge tugakora mitasiyo mu butaka twaguze nkabwiyandikaho. Manzi yarananiye. Muragira muti ni iki kigaragaza ko mwaguze? Yewe Manzi mutaramuha umwanya wo kwisobanura. Uzashiduka abantu bicanya muri uyu mudugudu. Manzi mutaramuha umwanya wo kwisobanura. Uzashiduka intumbi. Yisobanure mwitonde. Manzi mutaramuha umwanya wo kwisobanura. Aze kwisobanura agaragaza miliyoni y'amafaranga namuhaye kuri telefone. Icyo twari tuguze kindi kitari icyo, cyangwa niba hari umwenda nari mufite abigaragaza. Yewe amagambo yanjye nayo. Yewe message ndayifite muri uyu mudugudu yagiye kuri Manzi. Nimba afite message uko byagenda kose ntabwo byumvikana ukuntu ushobora gufata miliyoni ngo uyohereze kuri telefone y'umuntu. Uko byagenda kose niba nta n'inyandiko mwagiranye. Yarayibonye ubundi, yarayibonye cyane ntayibonye. Iyo message ni ikimenyetso kandi no muri MTN uko byagenda kose wadusobanurira. Byari byo byose azambwira icyo twaguraga. Iyo miliyoni ntabwo ari wanjye ngo mbe naramuhemba. Reka nkubaze ikibazo. Reka nkubaze ikibazo. Iyo miliyoni warayakiriye? Akamiliyoni narakabyiniye. Haguruka utubwire iyo miliyoni icyo mwari. Mamuzi kubyina nyine. Muyobozi rero. Hano harazamo ibintu bikomeye cyane. Biraza kurangira nituye ku muntu hano umwe muri aba ngaba. Buriya rero tuba tubitse amabanga abana ubona twigendera muyobozi tuba tubitse amabanga. Iyo miliyoni yaraje kuri telefone. Ni nayo mpamvu ndi kurikoda icyo bita kurikodinga muyobozi ushobora kuba uri uwa kera. Naba rikodingaga buriya. Aba bagabo babiri ku nguku babona amasambu yegeranye yacu barimo barazanamo utuntu tw'imitwe. Aba bagabo babiri nta kintu mvugiye aha ngaha. Muraza kubona ariko Manzi numara gusobanura ukuntu jewe nakoherereje miliyoni ntacyo ujyane. Turandika yuko wananiranye muri uyu mudugudu. Nuramuka ugiye kurandika ubwo ngubu uratsinzwe rero. Nimba udashobora kwemera hagati y'umudugudu abagabo badutwara ubutaka, reka tugusabe ugaruke mu nama. Ibice ariko none miliyoni umugabo yakiriye nasobanura icyo nari ntabwo ari wanjye ngo mbonera oya ntabwo ari wanjye ngo mbonera umushahara nguhaye. Manzi bivuge neza, bivuge neza uvuge impamvu ayo miliyoni wayabonye, ubivuge neza. Niba se ari ibitangaza binarangiye. Aho ni inama y'ubutaha, hari undi nawe nayahaye nawe n'abatarayangiye nawe urwo rubanza ruzaza. Umuyobozi bano bagabo nabi imitwe bari gushaka kutunyanyanganya. Yewe mfite message, ibimenyetso mfite message kandi turaza gukora amanyanga nimurangiza muzakora amafaranga. Oya amafaranga njyewe naguhaye. Ibi nabyo turabibara. Ibi nabyo turabibara. Yewe miliyoni yanjye uyigirire nk'uko wabivuze. Ntabwo umuntu yihanira. Nurangiza yihanira ituza. Tuza ntabwo umuntu yihanira. Ceceka Garcia. Hano harimo amanyanga. Njyewe ndabona biri mu Rwanda. Hari ibibazo twebwe nk'abayobozi b'umudugudu tutabasha gukemura ngo tubishyire ku murongo. Buri wese aragaragaza ibimenyetso, undi akagaragaza ibimenyetso, ariko twasaba uruhande rundi gusobanura mu by'ukuri ayo mafaranga bakiriye tugasanga Hari gusobanura ngo yayakiriye ayakoze iki? Baduha ibyo twaguze, ibyo twaguze bagomba kudusubiza ibyacu, ibyo twaguze. Kandi kugeza ubu ngubu usibye ko na miliyoni ntayo ifite, ntayo wama, sinanayemera kuko njye namaze kuguriza. Babahaye amafaranga bayakoresha mu nyungu zabo. Niba waranayariye hano harimo komisiyo byajya nituro. Soza inama twandikira umwanzuro, nta mwanzuro ko abaturage babibona, abaturage babibona. Hanyuma wowe n'amanyanga yawe niba yarakuye baricaye bakamwubahe kuko hano hari umugore wawe ubundi bisaza bibiri bure. None se inteko rusange y'uyu mudugudu w'umuhinzi yanzuye ko ikibazo Minani afitanye na Horasiyani abasangiye. None se genda atinya reka twumve. Inama yanzuye ko ikibazo Minani afitanye na Garasiyani. Mwafashe amafaranga mucekura ibibazo byanyu, none mwumvishije ko banki mondiyari mugiye kugura hano, murashaka kutwisubira. Umudugudu mwawudusanzemo ntabwo muzajya mukamwiba mudukandagiza ayo mafaranga. Twese tuba mu gihugu, igihugu ni kimwe n'u Rwanda. Reka twumve imyanzuro, reka twumve imyanzuro. Umudugudu twabasanzemo twebwe bababwiye ko kino gihugu tugikodesha, kino gihugu ntabwo tugikodesha, ni igihugu cyacu.